Ishuri rikuru rya gisirikare rya Gakuru rifite icyerekezo cyo kuba intangarugero mu kwigisha no gutoza abitegura kuba ofisiye mu ngabo z'u Rwanda, babemo abayobozi bahamye bigishijwe byagutse kandi bakora kinyamwuga mu ngabo z'igihugu. Mu by'ukuri intego z'iri shuri ni ugutoza no kwigisha abitegura kuba ofisiye mu ngabo z'u Rwanda mu ndangagaciro z'umwuga wa gisirikare ndetse no mu burezi bufite ireme kugira ngo wuzuze inshingano z'umwuga wabo. Ubusanzwe ishuri rikuru rya gisirikare rya Gakuru yakira abatozwa kuba abofisiye mu ngabo z'u Rwanda. Biga umwaka umwe bakurikirana amasomo ya gisirikare gusa. Baba barangije amasomo ya kaminuza zisanzwe ndetse n'abandi biga imyaka ine bayifatanya n'aya kaminuza. Ishuri rikuru rya gisirikare rya Gakuru ubu ryaravuguruwe. Kugeza ubu rigizwe n'inyubako zitandukanye zirimo ibyumba byo kwigiramo amasomo atangwa ifatanye na kaminuza y'u Rwanda. Birimo ibyumba byo kwigishirizamo bijyanye n'igihe aribyo mu ndimi z'amahanga byitwa smart classrooms, ibiro by'abarimu, ibyumba byo gukoreramo inama biri ku rwego rugezweho kandi runashimishije. Izindi nyubako zigize iri shuri zirimo za laboratwari zitandukanye zifashishwa mu myigishirize, haba mu bijyanye n'ubuganga, ikoranabuhanga ndetse n'ubukanishi. Hari kandi inyubako zindi zubatswe zirimo amacumbi mashya y'abarimu ndetse n'abanyeshuri, hakiyongeraho aho abarimu bafatira amafunguro ndetse n'abanyeshuri. Mu buzima busanzwe bwo muri iki kigo tugira n'umwanya wo kwidagadura kuko dufite ibibuga by'imikino n'imyidagaduro bitandukanye, pisine nziza ndetse n'aho bitoreza akarisisi ka gisirikare ahazwi nka Parade Square. Nibyo muri make bigize iki kigo nubwo tutagiye mu bindi birimo aho kwitoreza kumasha n'andi masomo ya gisirikare. Kugeza ubu ibyarangiye mu kwagura iki kigo ni igice kimwe. Mu gihe cya vuba hazakurikiraho n'ikindi gice cyo gukomeza kwagura iri shuri. Uwifuza ko umwana we yinjira mu ngabo z'igihugu anyuze muri iki kigo nta mpamvu yo kwibaza ku ireme ry'ubunyamwuga ndetse n'uburezi, kuko ishuri rikuru rya gisirikare rya Gakuru ni ishuri ryujuje ibisabwa ku rwego mpuzamahanga. Umusirikare watorejwe aha kuba ofisiye mu ngabo z'u Rwanda aba ari indakemwa mu mico no mu myifatire. Ikindi kandi agira n'amahirwe yo kubakurikiranira amasomo ya gisirikare abifatanya n'aya kaminuza. Aba yarize mu buryo bugezweho akazafasha RDF kurushaho kuba ubukombe muri byinshi isanzwe izwiho gukora neza. Abanyeshuri batozwa kuba abofisiye mu ngabo z'u Rwanda hari nako bakurikira amasomo ya kaminuza y'u Rwanda bari mu mashami atandukanye arimo ubuganga general medicine, ubuhanga mu bya gisirikare n'ubumenyamuntu ari byo social and military sciences, mechanical and energy engineering, ubuhanga mu by'ingufu n'ubukanishi uforomo ari byo general nursing, amategeko ari byo law, imibare ari byo mathematics, ubugenge ari byo physics, ibinyabuzima ari byo biology, ubutabire ari byo chemistry, ubuhanga mu bya mudasobwa ari byo computer engineering mu ndimi z'amahanga. Ibikorwa remezo bishya byiyongereye muri iki kigo mu by'ukuri bizi igihe, kuko ishuri rikuru rya gisirikare rya Gakuru rikomeje kwaguka haba mu mikorere ndetse no mu myigishirize. Ubu rero abanyeshuri bazaba bafite uburyo bwisanzuye mu kwiga kandi bige mu buryo bugezweho hakoreshejwe n'ikoranabuhanga nta bucucike mu mashuri. Ubonetse kubera za smart classrooms abarimu bashobora kwigisha mu buryo bw'iyakuri kuko bidasaba ko bamwe baba bari hano mu kigo. Laboratwari nshya ziri aha ni intangarugero ku buryo abanyeshuri bigira aha bazaba bari ku rwego rwifuzwa mu cyerekezo cy'igihugu cyacu. Inyungu zirimo kwiga kaminuza bifatanyije n'amasomo ya gisirikare bidufasha gutangira umwuga wacu wa gisirikare dufite inyongera y'ubumenyi bwa kaminuza, bityo bikadufasha kuzuza inshingano zacu mu gihe cy'amahoro ndetse no mu gihe cy'intambara. Buri shami ryigishwa muri kaminuza rifite aho rihuriye n'umwuga wa gisirikare muri rusange. Mfashe nk'urugero ku ishami nigamo, isomo rya ballistics ridufasha kurasa imbunda zirasa kure mu birindiro by'umwanzi. Isomo rya GIS, Geographical Information System, dufasha kugenda kure abo tutazi tukagerayo tutayoboje umuntu uwo ari we wese. Isomo rya cyber security idufasha kurinda itumanaho rya gisirikare. Uretse amasomo hari izindi activities dukora nyinshi, kuko hano haba ibibuga by'imikino yose yaba iy'intoki ndetse n'iy'amaguru. Buri muntu afite umukino yisangamo akunda ndetse haba n'itorero ry'imbyino z'umuco wacu
n'indi mikino ngororamubiri bityo tukaruhuka mu mutwe tukabasha gukurikira amasomo yacu neza. Icyatumye nifuza kwinjira mu gisirikare nyuma yo gusoza amasomo yanjye ya kaminuza, icya mbere ni umwuga nakundaga, ikindi bwari ubushake bwo gufatanya n'abandi kurinda igihugu cyanjye, ndetse no kuba numva ko muri RDF ari inzira ihamye yo kuba nafatanya n'abandi kurinda ubusugire bw'igihugu cyacu ndetse no kurinda umutekano w'u Rwanda nk'umusirikare. Icyo nashishikariza abakobwa bagenzi banjye, icya mbere ni uko bitinyuka kuko barashoboye. Ikindi abakobwa icyo bakwibuka ni uko mu bagize uruhare mu mutekano w'igihugu cyacu kugeza uyu munsi hari harimo n'igitsina gore, kandi abo bose barabikoze barabishobora. Ikindi cya gatatu nababwira abakobwa ni uko igice cy'Abanyarwanda ni abategarugori, bivuze yuko uruhare rwacu nk'abakobwa rwakabaye rugaragara mu mutekano w'u Rwanda nk'uko bigaragara mu zindi nzego z'ubuyobozi bw'igihugu cyacu. Muri make rero, aho ishuri rikuru rya gisirikare rya Gako rigana ni heza pe, kandi hazajya hatorezwa umusirikare ubereye u Rwanda buri munyarwanda wese yibonamo, kuko azi neza ko yatojwe kumurinda mu byiciro byose birimo umutekano ndetse n'imibereho ye ya buri munsi.